Kubera ko Claude ni umukozi w'Imana, mama Charlene ni umukozi w'Imana. Bombi nabavuga butumwa, wenda usibye ko umwari umuvuga butumwa twese twamenye, undi akaba ari twese tutaramenya. Hano ubwo ibi byabaye nabyifuzaga narabimubujije arambwira ati kubimbuza isi yose ikaba inzi nk'umuntu mubi uragira ngo mbigenze gute nanjye ngiye kuvuga ukuri nk'uko nawe akuvuga nta kintu na kimwe isi ivuga tutakora ibya intoki bakoresha urazifite umunwa urawufite risani bafungura nawe urayifite uburyo igitenge bafungura turacyambaye ibyo bavuga twabikora ahubwo kuko niba utabikora byihorere uduhigishe kuko igihe nikizajya ruswa kizagaragaza koko niba uri umubandi niba uri indaya niba uri umujura niba uri iki kuko ntago ingeso mbi niyihishira ariko kuza ku ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza aho dukugiye ku Isimbi TV nizere yuko umeze neza aho uri hose ku isi mu Rwanda ndabasuhuje mu mujyi wa Kigali nizere yuko mumeze neza hanze muri diaspora mu bihugu bitandukanye abarundi sinabibagiwe mumaze iminsi mwandika commentaire ngo sinkibasuhuza ariko murabizi neza ko mumba kumushaha cyangwa kumutima n'abantu nemera cyane abarundi ndi kuri Galaxy Hotel nk'uko bisanzwe ndi kumwe n'uyu mupasteri benshi bakunda yitwa Mutesi umeze neza meze neza ndashima Imana uratuje cyane narirutse kunyandikira buri yose ubwo nyine nuko byagenze nimera ko kwandikira nkubwira nti ni commentaire yarashyizwe ku kiganiro nari nakoranye na papa Charlene warayisomye narayisomye message wampaye ni umuntu witwa Agwize Erimier yanditse kuri kiriya kiganiro cyagize commentaire zigera mu 2000 ariko iyo commentaire iri muzavuzweho cyane kubera ayo magambo yari arimo ngo yavuzwe na Pastor Mutesi ntago nzi ikiganiro bivugiyemo ntago nzi uko byari byagenze narayikoherereje ndakubwira nti aya magambo nashaka kumenya uburyo muri angle babivuzemo bavuga ko ngo ukuri gutangiye kumwirukankana ntabwo nzi donc urumva ni agasegima gato bafashe bakase mu kiganiro nashaka kugira ngo tubare ibyo duheraho umbwire ariya magambo icyo wayavugiye ntabwo mvuze ko ari ko yavugiye mama Charlene ni mu kiganiro yavuzemo ngo kuri ngo niwirukankana umuntu ngo ukoresheje ngo ikinyongo imbaraga z'ikinyoma bimeze bite ya ntago nahakana ko nayavuze abanyarwanda bakunda kuvuga ngo akarenze umunwa karushye ihamagara uherutse guhimba indirimbo yaravuze ngo akarenze phone ngo karushye isobanura no kuvuga ngo narayavuze nayavuze ari amagambo 10 quotations 10 navuze ku kinyamakuru kimwe gutya iryo jambo nduva iyo quotation nduva ari ya kabiri yaravugaga ngo niwirukankana umuntu ukoresheje imbaraga z'ikinyoma uzasigaza imbaraga zizagusubiza inyuma igihe nawe azaba kwirukankanya akoresheje imbaraga z'ukuri amagambo yakura nyakura mu buzima kubera ko ibintu byose mvuga 90% n'ibyambayeho nibyo nanyuzemo ya ubwo niba batarambeshye nanjye narabeshyeye ariko ibi bavuze nizere ko batakumiscotinze batavuze ibyo utavuze ibi bavuze narabivuze nuko nyine babyifashishije kuri iki kiganiro ariko ntago mbivuga hagishize igihe kinini mbivuze ntago nari nzi ko nyine ubwo iyo umuntu avuga ibyavuzwe yabikoresha ashaka hose ntago nabihakana ko nabivuze ako sinabivuze nyine mu rwego rwo kubikubitisha ngo bibe inkoni yakubita mugenzi wanjye oya nabonye ejo bundi umuburanira ahubwo nyine ntabwo bishoboka ko byagenda kose hanyuma reka tubishyire muri context abakozi b'Imana namwe mwatangiye kuzamo utuntu tw'utubazo nimwe bw'umutwigisha ukuntu mu rugo dukwiye kwitwara nimwe bw'umutwigisha uburyo umuntu akwiye kuba umwana mwiza mu rugo akabera mugenzi we inkora mutima cyangwa akamubera imfura hanyuma mutangiye kubivanga bihuze na context noneho yakiriya kiganiro ngiye ubwanjye nahuye na Claude ndatangara ntabwo nzi uko ari umugabo umeze kuriya numvaga ari umuntu utaba mu Rwanda nawe narabimubwiye mu kiganiro usa nabi utafite ubuzima ariko nanjye mpura nawe bwa mbere naratunguwe benshi baranatunguwe ku kiganiro bamubona sabe umbereye imfura twabyihorera kubivugaho nukuri ni amagambo mvuze yawe kuyashyira muri context kubera ko kankubwire ntago namuburaniye komutere ubyumvishe neza nuko nyine titre abanyamakuru bashyiraho titre bashatse naririye umurimo w'Imana ya kubera ko Claude ni umukozi w'Imana mama Charlene ni umukozi w'Imana bombi nabavuga butumwa wenda usibye ko umwari umuvuga butumwa twese twamenye undi akaba ari twese tutaramenya ariko giye mubona bwa mbere uriya mugabo nahuriye nawe mwivuga butumwa ahanika buga gutya kuri ADPR
korali ya Betelehemu Gisenyi yahasohokeye nibwo namubonye n'amaso yanjye nongeye kumubona bwa kabiri agiye gushyiraho biriya biganiro avuga ati pasta ndagushaka nk'umukozi w'Imana wagiranye ikiganiro na madamu mbona muziranye bo turaganira wenda ibyo twaganira si ngombwa kubishyira aha ariko nawe arabizi ko namubwiye nk'umushumba nta nubwo ibi byabaye nabyifuzaga narabimubujije arambwira ati kubimbuza isi yose kabinzi nk'umuntu mubi uragira ngo mbigenze gute nange ngiye kuvuga ukuri nkuko nawe akuvuga noneho mbura aho mpera kugira ngo mubuze ndavuga ni basi umukiza abane nawe ntindagusabye nzi neza ko ntuzajye gusenya umugore wawe arambwira ati nago mfite gahunda yo gusenya mfite gahunda yo kuvuga ukuri ndamushimira cyane ndamushimira ko atatukanye atabo urumva rero mama Charlene ndi umushumba akaba intama Claude ndi umushumba akaba intama bose ntago ntawe nakubita hano na narengera sibyo kugira ngo ntabogama ingewe icyo nakoraga hari ahantu ndira narimbabajwe n'uko nabakozi b'Imana aho kuvuga Yesu tugiye gufata mikrofone tukavuga mugenzi wacu aho Mutesi kugira ngo yigishe abantu akajya kuvuga mugenzi yego kandi muri iki gihe ko byeze nabonye nabandi ba pasteli niba ari aba pasteli cyangwa ba potre bavuga bibasira mama Charlene nabandi bibasiraga runaka kubera iki ibintu bihari birababaje uruhande rumwe birababaje no guterwa natwe tukitera nicyo ubundi bivuze ibyo ngibyo no guterwa natwe tukitera giye bundi numva nakuze bacu mu mugani mu kinyarwanda bavuga ngo aho umugabo aguye undaharenza utwatsi numvaga rero ibyo bibaye nk'igitutsi ku murimo w'Imana twagira uburyo tubyigizayo tukajya kubi ubundi byahe babifurira mu gikari tukajya kubikemura mu gikari cy'abakozi b'Imana ariko tutaje gushyira tutaje kuvuga yego ukuri ni kuvugwe ariko nanone ibintu byose ntago babivuga hari nibyo baceceka nanone binavuzwe birakavugwa nundi utari Mutesi uhuje akazi na runaka birakavugwa nundi utari umukozi w'Imana uje gusenya umukozi w'Imana mugenzi we numva yamwegera akamuganiriza sibyo ariko kuruta ko yaza kumuhisi none se ubwo niba satani yambitse umurimo w'Imana ubusa nawe ukajya kumufasha kongera kuwambika ubusa numva ntacyo ubukoze ese buriya twarenganya satani turamurenganya se ubundi ugira ngo turanamuzi buriya ugira ngo uvuga ngo twamurenganya nkaho bo ariko nyine ibintu byose bitari mu rukundo sabe ibintu byose bitari mu rukundo birimo gusenya ntagari iby'Imana nibyo ngibyo hari context ari amagambo nyine ubwayo igisobanuro cyayo nge niyo nishakira urumva bitandukanye nibyo nari nkubajije mbere ari amagambo asobanura iki aragoye kuyumva n'ubwo ubuse ndayafata mu mutwe nibirukangana umuntu ukoresheje imbaraga z'ikinyoma uzasigaza imbaraga zizagusubiza inyuma igihe nawe azaba kwirukanganya akoresheje imbaraga z'ukuri nari nshatse kuvuga ko ikinyoma cyirukanka kuruta ukuri kandi ikinyoma umuhanga waherutse kuvuga ngo ikinyoma giteguwe neza gishobora kuruta kuri kwinshi ariko kuri makajagari ikinyoma umuntu yitondeye akagishakira ikimenyetso nka kurya kwa Yozefu byabaye kuri Yozefu gishobora kuza kigatsinda kuri ariko kuri makajagari ni ukuvuga ngo ikinyoma kigira abafana benshi ikinyoma bagikomera amashyi ikinyoma mbese umuntu wese ikinyoma baragisakaza urumva mwamenye runaka bakongeramo n'umunyu ari kukuri sibyo kuba kuhagaze nkara kuri gushaka ibimenyetso urabyumva neza none rero ikinyoma kigira abafana kigira famiye ndende ikomeye cyane urumva kigira abogeza kigira abakijya babawe kigira abaza gusura kigira abakubwira ngo pole mbese kigira abagukwiza ku isi none hari ukuntu umuntu yirukanka nundi akoresheje imbaraga z'ikinyoma mu mbaraga z'ikinyoma ariko message mfite uyu muntu wese ubeshyira mugenzi we nange ubuganje ndayihaye umunsi nzadukwaho n'ikinyoma cyo kubeshyira mugenzi wanjye uzajya usigaza akantu kanyuma kakabaraga kanyuma uzakoresha wirukanka igihe wa wundi wataye mu mwobo w'ikinyoma azaba nawe agusubiranye inyuma akoresheje imbaraga z'ukuri buri ikinyoma kirirukanka ariko ntago gisiga ukuri sinzi iherutse kuvuga ngo iyo ngo kiriruka kikagutanga ku mupaka ngo ariko iyo kigeze ku mupaka hasa kukuri ikinyoma rero uko byagenda kose intebe wicajweho n'ikinyoma iyo ukuri kuhageze kuyiguhagurutsaho ibintu byose waheshejwe n'ikinyoma iyo ukuri kuhageze kurabikwambura ni ukuri abantu guhimba ikinyoma birezi umuntu akagukubitira ikinyoma namufashe twamufatiye aha naha kandi kiravugwa kikanasakazwa ariko
iyo kuri kuhageze n'ukuri kose ibihe bisobanura kuri mbwira abantu mbivuga ikotesheni nyivuga nabuzaga abantu kwisobanura ubundi sabe umuntu wese wisobanura iteka risobanya icyakabiri umuntu wisobanura atanga namakuru atarazwe murumva uko byagenze hari kuwa gatatu kuwa kane ubwo nari mbyaye gatandatu karindwi hanyuma abana babiri banyuma bari abamurumuna we urumva ugatangira kuvuga makuru atarazwe sibyo biragoye kandi kwisobanura igihe utazi uwagusobanyije aho yaciye ajya kugusebya urumva ajya kugusobanya ubundi uratuza ibihe nibyo bisobanura kuri ikindi ndahitangaza umuntu wese ufite gahunda yo kwisobanura nta kintu na kimwe abantu bakuvuga utakora sibyo nta kintu na kimwe isivuga tutakora ibya intoki bakoresha urazifite umuntu urawufite risani bafungura nawe urayifite uburyo igitenge bafungura turacyambaye ibyo bavuga twabikora ahubwo kuko niba utabikora byihore uduhigishe kuko igihe nikizajya rusko kizagaragaza koko niba uri umubandi niba uri indaya niba uri umujura niba uri iki kuko nago ingeso mbi ntiyihishira ariko kuza kwisobanura udusobanurira uzisobanya uzatanga n'amakuru atazwe nta muntu w'umuhanga nk'umuntu utajya wisobanura uhereza ibintu igihe ni cy'ubundi nari nshatse kwigisha ntago yari inkuru yo gukubita bagenzi banje Pastor Mutesi ndashaka none uko dukora ikiganiro ku kijyanye n'urukundo ariko noneho ya mahirwe ya kabiri umukobwa ushaka gukundana bwa kabiri umugore ushaka gukundana bwa kabiri cyangwa se umugabo ushaka gukunda vice versa umugore cyangwa umukobwa umugore cyangwa umugabo kongera gukunda cyangwa se kongera gushaka cyangwa se kongera kubisubiramo ibya mbere byaranze byarananiranye ariko urumva hari imbaraga zigusunika kuba wabisubiramo amahirwe ya kabiri mu rukundo cyangwa mu rugo Pastor Mutesi urabivuga hiki ni ngombwa cyangwa se ngombwa ntabwo ari aya nyuma se nk'ayandi bajye baririmba ni aya kabiri urambaje uti ni ngombwa cyangwa se ngombwa naguha igisubizo biturutse ku mahitamo y'umuntu ubuzima ni amahitamo kandi amahitamo y'umuntu ni umutungo we kamere bwite umuntu wese atagomba kuvogera n'imana ubwayo ntabwo igipfa kuvogera ntago nzi niba ari ngombwa cyangwa atari ngombwa hanyuma se amahirwe ya kabiri mu rukundo kubijyamo birashoboka birashoboka ushingiye ku byuzu watubwiye ko ibintu uvuga ari byo mu buzima cyangwa se ibyo wabona nuko warumbaje ngo ni ngombwa nakubwiye ko iyo nsubiza mba nsubiza n'abana banjye ijambo ni ngombwa burya ubushyizeho akadomo nanjye rero mbwiye ko ntabizi niba ari ngombwa cyangwa atari ngombwa ese ni ngombwa noneho urambaje bwa kabiri se birashoboka amahirwe ya kabiri mu rukundo arashoboka ni urugero ni umugore wasenye yarubatse aragerageza arahanyanyaza biramunanira pe hakaza undi mugabo ati njye kuguhoza amarira ibyo bintu birashoboka aho ngaho unteze umutego ukomeye cyane umugabo akaza ati njye kuguhoza amarira icyo kintu ngiye kuvugana n'umuntu unyumva hari ubwo nshobora kukidefanda n'uwari ufite akantu gato yakwihanganira agahita abivamo akavuga ati menye neza ko nabona umpaza amarira mu isi nta muntu uhoza undi amarira burya amarira umuntu yahozwa n'imana cyo kora bindi ikoresheje abantu ariko kumva umuntu akubwira ko aje kuguhoza amarira n'uwa mbere ashobora kuba yarakubwiraga ibirenze ibyo ngo ari kukubwira njye numva utakunda bwa kabiri cyangwa bwa gatatu bwa kane bwa gatanu ushingiye ku marangamutima y'uri kugusanga numva waba ushingiye ku myanzuro yawe ku mahitamo yawe ubuzima rero ni amahitamo kandi ubuzima ni ukongera kugerageza numva byavugwa kuko bibaho ni ubuzima ntago mu isi ntago abantu bose batsinze hari n'abatsinzwe abantu bose ntibashoboye hari n'abatarashoboye abantu bose ntibanesheje hari n'abaneshejwe urumva rero kujya mu rukundo bwa kabiri ni wa muntu waneshejwe cyangwa se watengushywe cyangwa wananiwe cyangwa wananijwe niwe tugiye kuvugana ashobora kuba agiye kujyamo bwa kabiri kubera ko bwa mbere byanga bitamuturutseho cyangwa se byanamuturutseho mesaje ebyiri natanga iya mbere nayiha uyu muntu ugiye kujya mu mahirwe ya kabiri ariko aya mbere yarapfuye ariwe biturutseho namubwira ngo imana niguha amahirwe ya kabiri uzakosora ikosa wakoze bwa mbere noneho ugiye kuyajyamo bwa kabiri atari we bwa mbere atari we byaturutseho namubwira ngo genda ugerageze nugerageza ibintu bikanga uzasekwa n'umuswa
kuko umuhanga warabizi ko kugerageza bikanga bibaho. Ya hari giye mwisi. Gasubiramo twumve. Ni inkuru ibintu bikanga. Nzasekwa n'umuswa. Kuko umuhanga we arabizi ko kugerageza bikanga bibaho. Ya ubwo rero uwo byanze bwa mbere ari ikosa ryasubiyeho Imana iguha amahirwe ya kabiri genda ukosora ikosa wakoze bwa mbere. Hari uguhindura aho wahoze ariko ntuhindura uko wahoze. Ntacyo byaba bimaze. Namwifuriza ko niba ahinduye aho yahoze ahindure nuko yahoze byamukuye hahandi yahoze kugira ngo bizabashe kumugumisha ahandi ha kabiri cyangwa ha gatatu cyangwa ha kane ahisemo kuba umuntu yajya mu rukundo ku musore ku mukobwa bwa kabiri ni ibintu bishoboka kuba umuntu yajya mu rukundo ku mugore cyangwa ku mugabo bwa kabiri ni ibintu bibaho bibaho kuko singiye kubihakana kandi bibaho twaranabibonye tubona nabo nababigiyemo gusa katuve ku rubyiruko wenda mvugane n'abagore n'abagabo nubwo byabaho umugore byanze cyangwa umugabo byanze umugore agiye gusubiramo akaba agiye gusubiramo namubwira yuko ahantu yinjiye ariho hakomeye kurutaho yari ari bwa mbere kubera iki niho hakomeye kurutaho yari ari bwa mbere kubera ko aha hantu agiye ahavuye ahubwo yari ahakomerekeye nicyo cyane nibyo nshaka kubwira ahagiye sibyo agiye afite ibintu byinshi cyane bwa mbere yagiye ariwe ariko bwa kabiri yagiye ariwe kandi agiye ari kumwe n'abandi bantu benshi mbibutse ko umugore cyangwa umugabo hari ujya gushaka afite abana 25, 13 cyangwa se wende anagiye kuko bwa mbere byanze ko yabyara kuba warananiwe n'ibintu bwa mbere ukabijyamo bwa kabiri nagari ikintu cyoroshye message naho uyu muntu namubwira ngo nabanza areba impamvu imujyanye mu mahirwe ya kabiri dufite ukuntu umuntu ajya mu mahirwe ya kabiri atabitekerejeho abijyanywemo n'igikomere numva hari intambwe na ruka zibiziho injiranye mu bikomere pastor ni nyinshi cyane ni nyinshi ahubwo numva mbere yuko kambanze mbwira utarinjira numva mbere yuko winjira mu mahirwe ya kabiri kintu cya mbere washingiraho numva ari urukundo nushingira ku rukundo uzabanza wikunde ntago amahirwe ya kabiri ari ikintu cyo guhita umuntu yirukanka ngo ajyemo bisaba kubanza ukikunda wowe ubwawe ukavuga ngo bwa mbere byaranze baranyanze cyangwa baranengushye cyangwa wenda nanjye narabanze kandi iyo wanze umuntu niwe uba wiyanze banza wikunde wiyubake wubake umutima wawe utangire urugendo rwo gukira ibikomere sibyo kuko nufata amahirwe ya kabiri ukayajyanamo ibikomere uzasenyuka kabiri birutwe nuko wari wibereye utarajya kuyinjiramo rero urumva hari ukuntu umuntu ajya mu mahirwe ya kabiri ameze nk'umuntu ufite uwo bari guhangana agiye kwemeza yirukanka avuga ngo abirebe abibone ko nanjye nabona unkunda nabona umpoza amarira ibyo bintu ni ibikomere ubundi niba koko ayo mahirwe ya kabiri yajyanywemo no kuba ukunda cyangwa no kuba ugiye kubaka umuryango cyangwa n'amahitamo y'ubuzima bwawe nakubwira rwose ngo genda ariko kuba ugiye guhangana hari indirimbo nkunda kuvugaho no kuri ni kuri cano yanjye mperutse kuyivuga hari umwana witwa Jackson genda zumva yaririmbye indirimbo ivuga ngo kubera iki ngo mbese uri kumwe nanjye kubera iki urumva yari umuntu w'amahirwe ya kabiri ngo uri kumwe nanjye kubera iki ngo kugira ngo umubabaze ngo cyangwa umwihimureho hari ukuntu uwo muntu ajya mu mahirwe agiye kwihimura sibyo uyu muntu ugenda agiye kwihimura abibone dusohoke tujye hariya andebe abone ko nabonye sibyo posting dukore ubukwe abibone ko nahojejwe amarira ntago buriya reka nkubwire uriya muntu nawe ntago ukunda aje kubera igikomere kandi namara kwihimura burya bizarangira ariko navuga ati ni urukundo ngiye kongera kugerageza ngiye nemeranya n'umuntu ugerageza kuko ubuzima ni ukugerageza uratsindwa ukongera ukagerageza rwe ko watsinda biranga ukongera ukagerageza ubuzima ni ukugerageza rero gufata ibikomere ukabijyana mu rukundo ni ikintu gikomeye cyane kuko ushobora gusenyuka isenyuka ryawe rya kabiri rishobora kuruta irya mbere ikindi uhemukiye wa muntu usanze sibyo uhemukiye umugore usanze cyangwa umugabo usanze kuko umuzaniye ibikomere byawe nibyo uje kubaka njye nasaba umuntu ushaka kujya mu mahirwe ya kabiri kubanza gukira ibikomere nutabikira uzasanga ubwira umugabo wawe ngo jyewe ngibi bintu ukora ngo umugabo wanjye wa mbere ngo nawe nuko yagiraga ngibi ukora ngo umugore twabanaga ngo nuko ngo nibi yakoraga usange uri gusenyesha umuntu amateka yawe y'ibyakubayeho ariko nubanze ugakira ibikomere uzavuga ngo ngiye kongera kugerageza kandi ndumva nariyakiriye ndumva narakize nta muntu dufitanye ikibazo kanongere ngerageze bitewe n'amahitamo y'ubuzima bwanjye ntabwo rero bwa kabiri cyangwa bwa gatatu bwa kane abantu bumve ko atari ikintu cyoroshye kandi nanone cyoroshye
Ego. Ego. Pastor icyambere cyo nuko muri community tubamo iyi societe tubamo by'umwihariko gukiriramo ibikomere biragorana. Urumva umuntu wasenye haruko ntafatwa hano hanze bamufata nk'umuntu wananiwe icyambere bita bamufata nk'umuntu wananiwe nubwo yarananijwe. Ndabeshya umuntu yakiriye ibikomere ate by'umwihariko byo mu rushako. Mu ncamake kuko nkaho karagoye ariko uko byagenda kose hari hari cyo wababwira. Regasabe umugabo yarakomerekeje cyangwa umugore kandi ukeneye kubikira kugira ngo uzajye mu mahirwe ya kabiri. Mwirengagize ko hari n'indwara zidakira. Ntabwo indwara zose zikira. Ibintu byose ntago bikira. Eya. Kuvuga rero ngo umuntu yakira ibikomere ate nkaba nabivuga ntibikire. Sibyo. Biterwa n'uburyo yakomerekejwe, sibyo. Biterwa n'uburyo yakomerekeje hari ibintu bidakira. Hari umuntu ugukorera ikintu kuryo kizahora ari urwibutso kugeza ugiye mu mpfa. Reka. Ntago kiryo ugikira. None se nk'umuntu mubana akagenda akakuzanira sida iteka ryose yebutse kurwaya indwara utakuruye ni igikomere kiba ku buzima bwawe mpaka none se umuntu ushobora kuguhora kavukire yawe urinda upfa ukibyibuka kubera yuko ntabwo Imana yongi Imana niri bwongere ibumbe ngo uvukire kwa bishyimbo kandi waravukiye kwa bijumbo hari ibintu rero bidakira ahubwo bisaba kubyakira ukabihindurira n'izina sibyo ugahita uvuga uti ni ishuri turi ari mwarimu wanjye ugahita wumva ari ibintu ari imbaraga zindi wakiriye kugira ngo ujye kwigisha abantu uko bishoboka ariko bitarakize bihora nyine ari ibintu hari n'ukuntu ujya kuvura umuntu umuganiriza ugasanga yakorewe ikintu azibuka mpaka bigasaba rero ko muba mu rugendo rwo kubabarira kandi wibabarira urabanza ukibabarira kavuga uti uyu muntu ninkomeza kumwikorera ku mutwe aramvuna ukabanza ukibabarira ariko kumubabarira kwasa nk'umukura mu bitekerezo bya ariko turi abantu sabe rimwe na rimwe n'igihe utubwira abantu ibintu natwe tutashobora sibyo turi abantu n'urugendo ukiri bikomere n'urugendo kandi rurerure cyane rurerure gusa amahitamo agomba kuba adashingiye ku kintu cyo guhangana ku kintu cyo kwemeza isi kuko nta muntu ujya wemeza isi agomba kuba ashingiye ku rukundo ikintu cyose gishingiye ku rukundo rimwe na rimwe Imana ijya igishyigikira wari uvuze uti hanze aha iyo wananiwe iyo urugo iyo wasenye bagufata nk'umuntu wananiwe yananiye umugabo niyo waba wari marayika niyo waba ntakutagize bagufata nk'umuntu wananiwe kandi reka nkubwire ko kuba warananiwe tujye tuvuga ukuri uba warananiwe ntabwo ushobora kuza ngo ufate umugabo cyangwa umugore umugerekereho ibintu ngo niwe wasenye urugo n'urwa babiri ubwo rero iyo rusenyutse mwese muba musenye urumva rero iyo utananiwe kwihanganira ibyo yagukoreye wananirwa abantu bananirwa bose ari babiri sibyo uba warananiwe ndaha umuntu message isi nivuga ko wasenye ukaba warananiwe uzabyakire ntuzahangane ntuzagire gute koko waratsinzwe ntago bazi ibyagutsinze niba ari bahari ari no mpamvu navuze ngo abantu nibavuga ibintu byanyu bataragera bazabivuge gake ni wowe uza agahinda kawe n'umubabaro wawe Imana niyizi ibyo wahuye nabyo ujye ubibwira Imana ureke kwisobanura mu bantu kuko nibyo warananiye hari uwavuze ngo nukuneshwa k'umutima yabivuze uko abyumva hari uwabyumvise arakomereka wikomereka ibihe biguhitiramo izina iyo waneshejwe nyine cyangwa babyita nyine ko waneshejwe umutima waraneshejwe byakire Imana niyo yonyine izi uburyo iyo muri imitima y'abantu Pastor Mutesi rero hari wa muntu wagerageje inshuro ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane ya kabiri hari n'ugerageza karindwi birashoboka kundanye na runaka biranze yashatse umugabo wa mbere biranze yashatse umugore wa mbere biranze yashatse umugore wa kabiri biranze kandi agiye mu mahirwe ya kabiri inama wamuha ikomeye yo kumufasha muri urwo rugendo niye ya hari abantu ku isi hari abantu bateye uko kuntu kubiri hari umuntu byanga agahita avuga ati nzarinda mpfa ntongeye hari n'uwo byanga akavuga ati nzagerageza mpaka ndasaba abantu banyumva ngo tujye tureka guciraho abantu iteka kuko ibi bintu bibaho niba bitarakubayeho byabaye ku nshuti yawe byabaye ku mwana wawe cyangwa byabaye kuri murumuna wawe ni ubuzima kandi ubuzima bwose ntago ari ubw'abakristo kuko dufite n'abantu batari abakristo dufite n'aba Yehova dufite n'aba Isilamu dufite n'abakristo ibintu byabaye hari n'abatemera Imana iyo turi aha ngaha rero numva ntago ndi mu rusengero ndimo ndaganira n'isi ariko nanone nkavuga nk'umushumba sibyo niba koko gutsindwa bibaho ntago wa muntu watsinzwe ndamutererana nta nubwo wa muntu wananiwe ndamujugunya hano ubwo ndamufata muri sosiyete ngo mugire intabwa cyangwa mugire ruvumwa kuko hari ibindi yashoboye
ntago niba umuntu yarananiwe mu rushako hari ibindi bintu ashoboye hari ashoboye kwicara muri office agakora ashoboye gucuruza ashoboye kwigisha ashoboye ari ibindi bintu ashoboye ntago rona nashingira gukantu kamwe kananiye umuntu nkunje kumusenyera muri societe oya nkuko nange nubwo nashoboye gushaka nange mfite ibindi byananiye wa wundi utarashoboye gushaka we yashoboye ubwo rero uko runaka hari byamunaniye niko nange hari byananiye uko hari ibyo yashoboye niko nange hari ibyo nashoboye uko hari ibyo atashoboye niko nange hari ibyo ntashoboye kuba rero nicaye wenda ku ntebe isi yose ishima hari niyo nicaye isi dashima ariko imana ntiyafe ntiyampisi ubuzima rero nuko bumeze turatsinda tugatsindwa ntabwo kuba uyu munsi watsinze byaguha intwaro yo gukubita batsinzwe kuko nuhura n'umuntu azamuka uzamwihanganire nimuhura azamuka womanuka kuko hari igihe mushobora kuzongera guhura nawe uzamuka nawe amanuka nuko nguko isi yubatse rero inama nagira uyu muntu namubwira ngo ibyakubayeho bibaho kuko twakuze biriho twavutse biriho gusa ariko ntago ari cyo nakwifurizaga nakwifurizaga kuba umutsinzi nakwifurizaga gushobora nkuko nanjye nabyiyifurizaga nkuko nanjye mbyiyifuriza ariko niba bitarabaye ntago nkubwenge yahure si nkubwenge uva muri rubanda si nkubwenge uva muri sosiyete kuko na ba bandi urimo bafite ibyo batsinda bakagira ibyo batsindwa nakubwira ngo komera kandi ntiwumve yuko ijuru ryakuguyeho dusenga imana ijambo riravuga ngo niyo iyintege abarambiwe kandi utibashije kamwongera imbaraga gusa ujye wemera ko wananiwe ntago nemeranya n'umuntu uhakana ko yananiwe kandi kunanirwa bibaho ujye wemera gerageje ibishoboka mu mbaraga ze nyine nkawe erega ni nkawe hari uwashaka kubwira ati nakoze ibinkori kavuga ati ariko uzikurinjije utwo wakoze nitwo wavuga ngo waradukoze mu rugo rugo ruranga wari gukora niba ugakora ntabwo nemeranya n'umuntu uvuga ngo ntacyo atakoze mu rugo oya icyo utakoze nicyo wari usigaje gukora hari n'ibindi wakagombye kuba wakoze niba rero utarabikoze ni ukuvuga ngo warananiwe emera ko wananiwe kandi kuba warananiwe ntabwo wacinye amabere n'uwaguseka yaba atareba kure kuko nawe afite ibindi byamunaniye ubuzima rero turananirwa tugatsinda tukanesha ndagusaba kwakira ibyakubayeho ndagusaba kutiheza mu bantu ndagusaba gusenga no kujya imbere y'imana no kwaka imana izindi mbaraga kuko dusenga imana yandi mahirwe rero aho winjiye niho hakomeye kuko isi guteza amaso birashoboka ko wahemukiwe bwa mbere uzahemukirwa na bwa kabiri na bwa gatatu na bwa kane na bwa gatanu ariko mesaje naguha nivuga ngo ninkora ibintu bikanga nzasekwa n'umuswa kuko umuhanga we arabizi ko kugerageza bikanga bibaho nicyo namubwira kandi nta nubwo abantu bose ntago abantu bose bashaka bwa kabiri bagenda ngo barire oya ntago abantu bashaka bwa kabiri bagenda ngo batsindwe oya gusa nkanjye Mutesi ntago nabigira ikirato nta nubwo nifuza umuntu wese washatse bwa kabiri agahirwa ko yaza kubivuga ahangaha satani buriya afite uburyo ajya akora akaba yadukoresha ikintu kandi tumenye ko twamubereye abavugabutumwa beza ngiye uyu munsi Mutesi ninza hano kurata ko amahirwe ya kabiri yampiriye wa mwana murumuna wanjye cyangwa umwana nabyaye akabyumva azahita avuga ati Mutesi se we si pasiteri ntatubwiye ko amahirwe ya kabiri yamuhiriye nanjye ndagiye rero ntago ariko yaraguhiriye ntago kamubwire sabe yampira atampira ntabwo ari ikirato sibyo kuko ikintu cyose ukoze nyuma yo kuneshwa nyuma yo kunanirwa nyuma yo gutsindwa sibyo ntago kiba ikirato icyaba ikirato ni icyo wakoze bwa mbere sibyo rero numva umuntu wese yabigumana njya mbibona umuntu agahita avuga ngo imana ngo shitani ngo yanyambuye ikabutura ngo imana impa ipantaro ngo irimo ngo imbeba ngo zariye ngo ingutiya ngo imana idodeshe iribaye amagambo nk'ayo ngayo ntabwo ari ikirato kuba wahirwa bwa kabiri si ikirato ahubwo numva wenda abantu bo babivuga sava nta kibazo ariko wowe ntabwo ari byo ukwiriye kuvuga kuko ushobora kubivuga na wa wundi wari ushoboye kwihangana bwa nyuma bikanga agahita abivamo rero ntawe mbwiye ko ari byiza kuko ibintu byose bibaye nyuma yo gutsindwa nyuma yo kuneshwa ntabwo ari byiza ni nk'inzira y'ubusamo ni nk'ahantu ushobora kunyura ni nk'ubutabazi ushobora kwishakira
ugahita uvuga uti nk'umunyantegenye sinshoboye kuba njyenyine sinshoboye kwitwira izina kuko umuntu wese wasenya urugo bamwita indaya iyo ari umugabo bakamubona avugana n'umukobwa bavuga ko atwara abagore b'abandi umugore akavugana n'abagabo bavuga ko atwara abagabo b'abandi cyangwa ari indaya hari ukuntu ayo mazina rero akubangamira akakwica bitewe n'akazi ukora cyangwa n'ahuri ugahita uvuga uti jyewe ngiye kubaka undi muryango rero ibyo bintu byose umuntu yishakira kubwo kwinyurura ubusamo cyangwa no kwishakishiriza numva yabyigumanira yego nubwo useka ngo neza ruseka nyuma ako numva nyine wabireka kubigira ikirato kuko isi ni mbi cyane rimwe na rimwe tugenda dukubitwa n'amagambo twavuze tukagenda dukubitwa hasi n'amagambo twivugiye numva rwo kugira ngo ngiye umuntu antegeshe ijambo navuze nareka kurivuga cyane akabazo ka nyuma hari wa muntu noneho wagiye muri amahirwe ya kabiri ashatse umugore wa kabiri cyangwa ashatse umugabo wa kabiri kandi arabona ko byatangiye kugenda neza biraryoshye inama wamuhaye ni iyihe inama namuha namubwira ngo mbere ya byose ushimire Imana ntago ari buri wese ugerageza ngo byemere sibyo ubishimire Imana icya kabiri nakubwira ngo nta gishya kuko ushobora kuvuga uti bwa mbere narindiye munsi y'imodoka bwa kabiri ngiye kurindira hejuru y'inzu oya yoroshye wisengera Imana kubera ko yaba uzi kurinda waba wararinze neza ibya mbere nagusaba ko utuza kwiyoroshya icya kabiri icya gatatu nibona bigenda neza ujye ucunga utuntu buriya umuntu wasenye abaho utuntu twamusenyeye bwa mbere iyo ari we wari umunyamafuti iyo agiye mu mahirwe ya kabiri rero ugenda udukosora iyo rero atari wari umunyamafuti iyo uri muri aya mahirwe ukabona birimo bikunda uravuga ati Imana irampiriye kuko nahoze n'ubundi ishaka kubaka icya kane ndagushimira ko wabishoboye nagara abantu bose ndagushimira ko wakize ibikomere urabigusa utaragiye ugiye kwihimura warajyanywe n'urukundo Imana iguhire rwose bibaho ibyo wakoze bibaho kandi ni ibintu bikorwa tudashobora no gutera amabuye ababikora kuko n'ubuzima nubwo buri wese ku isi abayeho mu kugerageza nukongera kugerageza ubuzima icya gatanu wenda nshobora kumubwira namubwira ngo Satani ntabwo ahagaze intambara irakomeje kandi umwanzi wamurwanyije hambere nuba aracyategura indi ntambara we kwirara we kwibwira ko urugamba rwarangiye uba ufite inkota niko korari yo muri Yerika iherutse kuririmba icya gatanu nakubwira ngo wige kurwanira amahitamo yawe hari ukuntu umuntu ahitamo bwa kabiri ugasanga bihindutse turufuye kumusenya ndagusaba kubyakira amahitamo y'umuntu wahitamo icyatsi wahitamo ubururu ugomba kukirwanira ukavuga uti ndi fiyeri y'ibyo nakoze ntago mbyicuza kuko nabikoze mbishaka numva rero wabyakira ntukumve ngo runaka umuntu wese ku isi wagusenya nawe afite ikindi cyamusenya nta muntu n'umwe ubayeho ku isi mu buzima yifuza ijana ku ijana kuko isi si ijuru naho ibintu bigenda uko tudashaka numva wakwiga kurwanira amahitamo yawe kuyasigasira kumva uri fiyeri yayo sibyo icyo ngicyo wenda icyanyuma navuga kibaho ku isi abantu birengagiza ntabwira uyu mbwira bose hari ukuntu ugerageza amahirwe ya gatandatu ya karindwi ya kabiri se bikanga ugapfira yuvuga uti baravuga ngo iki katurika n'umutima ugapfa kavuga uti none isi iravuga ngo iki ndagira ngo ubwire ngo ntabwo ubayeho ku bw'isi nubwo utabayeho ngo uremereze isi usenye imitima y'isi ariko nta nubwo isi ari ikugenera ukubaho ni wowe ujye n'ukubaho twebwe tukaza gushyigikira uburyo wagennye imibereho yawe nubona byanze ntuzapfe ufite umuryango ufite inshuti ufite abavandimwe uzazihamagare ubabwire uti na bya bindi nagerageje biranze dufite abashumba dufite ababyeyi buri wese agira abantu sibyo ntabwo ugomba gupfa ngo baragira ngo iki isi ukuvuga uyu munsi nawe ejo bazamuvuga barakuvuga kuko unaniwe icyo ariko nawe ufite ikindi azananirwa bakamuvuga ikindi uzashyira ibiti mu matwi ariko urengera ubuzima bwawe sibyo sabe iyo umuntu ababara wenyine nicyo nshaka kubwira uyu muntu kuko nacyo kiriho umuntu akagenda agapfa neza avuga ati ubu noneho isi yose kuko nababwiye ko aricyo kwinjira mu mahirwe ya kabiri nibyo bikomeye binafite risk
kuruta uko wari uriho bwa mbere kuko ugenda isi yose guteza amaso ufite ubwoba uyu mugabo none ntidutandukana ndabivuga ngo iki baravuga ko ari nge mubi cyangwa se uyu mugore baravuga ko ari nge mubi none ugenda unafite abandi bantu baguherekeje amajwi aguherekeje avuga ngo tugiye kukureba tugiye kugira gute none kubera ko mu buzima umuntu yiringira amahirwe amaherera kamurindira ngo bagendane ushobora kugerayo nabyo bikanga ugahita uhapfira ukavuga utumva noneho abantu sinabakira nshuti yanjye turi ku isi yuzuye ibyago ni byiza turi ku isi yuzuye ibyishimo n'amarira Salomo mu gitabo kimubwiriza yaravuze ngo ari gihe cyo gukunda ni gihe cyo kwanga hari aba ibintu bikundira hari na bintu byangira ntuzapfe ngo nuko ibintu ngo uranga yuko isi oya nta kibazo isi niko iteye nubundi nibyo wakoze ntibabishima uzemere ukora ikintu amahitamo y'umutima wawe sibyo twebwe dushobora kuba tudashima amahitamo y'umuntu runaka ariko ejo nitubona ibyo yahisemo byaramuhaye inzira y'amahoro tuzamukomera amashyi tuvuge tuti ni ukuri burya uri umuntu w'umugabo uri umuntu w'umudamu nyine ibintu nk'ibyo ngibyo nicyo nakubwira gutsinda birashoboka no gutsindwa birashoboka nubwo atari cyo nkwifuriza ariko ibintu biba ku bantu bibaho nitugomba kubiceceka kandi ari ibintu bibaho nubwo abantu babitinya kubivuga ngo batabatera amabuye urabitinya nyamara ushobora kubivuga bikarokora batanu muri 500 bari bagiye gupfa uwagukubita ibuye akari gukubita warokoye umuntu imbere y'Imana wakoze icyo wagombaga gukora Pastor Mutesi ndumva hari abantu afashije ko byagenda kose barimo baragerageza amahirwe ya kabiri cyangwa bayagezemo baba ari benshi kandi burya kugira ngo umuntu abeho n'abandi inama za bagenzi bawe kumvira bagenzi bawe kugisha inama kukumva bene ibingi biba Mutesi baba bavuga nawe yabivuze ati nange ndi umuntu nuvuge ko wenda Mutesi ari ukari marirata amahirwe ya kabiri ye oya yanabivuze ko atari ikintu cy'ikirato Mutesi ndagushimiye cyane kandi tugukenera tukongera kuguhamagara nyamuneka nimero yawe irahari benshi babanza mbaza nimero yawe yanditse ku kiganiro cano yawe iri hano hasi hari ikintu ushaka kurenzaho ndashaka gushimira nyine abakunzi banjye umuntu wabashije kunkunda sibyo akanyihanganira ushobora kuvuga uti kuki bagukunda bakwihanganiye nuko ntari intungane ya hari uwihanganiye Mutesi seve yange irazwi ibivugwa ahantu hose hari uwabirenze abasha kunkunda nuko rinda mushimira ndabashimira cyane kuko mukunda Mutesi kandi atari atujuje ubuziranenge bwo kuba yakundwa barampamagara ni inshuti zanjye ndabafite uwabishoboye akanyakira uko ndi akankunda Imana imuha umugisha ntabwo ari itegeko gukundwa na bose nubwo atari byiza kwangwa ariko nta nubwo ari itegeko ngo abantu bose bumve ibintu nk'uko mbyumva ariko abo tubyumva kimwe abantu rwose b'inshuti zanjye ndabashima Imana ibaho umugisha kandi mujye mukomeza guca inyuma mu mibindi bitekerezo kandi munakurikire cano yanjye nayo irahari cyane Imana ibaho umugisha yitwagira neza